Ibiganiro byahuje urwego rw'imiyoborere RGB n'inzego zinyuranye z'ubuyobozi hamwe na bimwe mu bigo bikorera mu Rwanda bifite imbuga za internet zishyirwa amakuru anyuranye. Urwego rwifashishije ubushakashatsi rwagaragaje ko kuba izi mbuga zitaba amakuru akenewe cyangwa ugasanga amakuru ashaje ari kimwe mu biteza ibibazo ku makuru areba u Rwanda. Umukuru w'urwego wungirije wa RGB Emmanuel Nibishaka anenga uburyo imwe mu miryango mpuzamahanga ikora mu raporo zireba u Rwanda kuko asanga igendera ku bipimo bitari byo. Nabo hari ibyo bagenderaho mu bipimo byabo ibyo bagenderaho usanga bitandukanye cyane n'imibereho iri mu Rwanda n'uko na context dufite mu Rwanda. Urugero bakavuga bati kugira ngo dupime ubwisanzure mu Rwanda wenda nuko haba harabaye ko abaturage bigaragambya mu mahoro, so iyo hatabaye kwigaragambya bumva ko nta freedom ihari, cyangwa se bakavuga ati kugira ngo tuvuge ko habaye haba hari demokarasi n'iherekanya bubasha muri politiki nuko hakagombye kuba haraba uhindutse umuyobozi. Ingaruka z'amakuru mabi ku gihugu kimwe n'amakuru adashingiye ku kuri zigaruka ku bene gihugu kuko bituma abashoramari bifata ese n'ibindi bikorwa binyuranye bikadindira muri rusange. Dr. Mulef Alphonse umwarimu muri kaminuza akaba n'umushakashatsi avuga ko mu guhangana n'iki kibazo igikenewe ari ugutanga amakuru nyayo ariko abashakashatsi n'abanditsi bakagira uruhare mu rwego rwo kunyomoza aya makuru atari yo. Bariya barimo bakora ibikorwa bitandukanye iyi miryango mpuzamahanga ibisuzuma batanga amakuru nyayo mu gihe abo bakora ubushakashatsi bayakeneye, ariko noneho n'abakora ubushakashatsi mu gihugu bakurikirana ibintu ku umunsi ku wundi bagenda babishyira mu gaciro ukurikije ukuri kubibera mu Rwanda, bo nabo babe bakora isesengura ryabo bazaze batanga ibisobanuro byahuzwa n'ukuri ko kuri mu gihugu kugira ngo ibyo ngibyo biba byatangajwe bibashe kuba byanyomozwa. Icy'ingenzi nuko isura y'igihugu nyayo yagaragazwa. Umwanzuro ufatiwe muri ibi biganiro nuko ibigo bijye bifatanya gutanga amakuru ya nyayo bikanabishyuza bitari byo ndetse n'imikorere mu gutangaza amakuru ikavugururwa kugira ngo atangazwe ayuzuye. Jean-Claude Kwizera, i Kigali.